nkomeza kugenda mu kugenda ariko numva nasubira inyuma nkajya kureba ko umuntu akiri muziko gusa kibabwiye yarahageze mfite icyizere nk'umuntu w'umugabo ndamutambutsa ndagenda mwikurura hakenda kumbi kibonke nawe nakabaraga ntabwo yishobora ni umunyabwoba arabwiye ngo ntabwo mbeba ntabwo mbeba ubwo ndagenda mu ntebe ducara ya nakira ko shantari yapfuye gusa mwawe mbuke nabayeho nk'impfubyi muri uyu mujyi umuvandimwe nari mfite ni shantari nabayeho mbabaye umuntu wakosaga ni shantari mbuze inshuti mbuze buri kimwe kandi imana izamfashe mbe hafi abana be kuko ntiyigeze atererana inshingano zange kuko nange nzarera abana urakoze arakoze cyane sindi ariko kwakira urupfu rw'umuvandimwe nawe ntabwo arabyumva reka uyu mwanya rero tuharire undi mubyeyi wabaye hafi ya Chantal ni nyirasenge abandi niba ari hafi natambuke umugati ngo iki cyo mubonye mujye mufata icyayi mu mera ntabwo mba muzi ko bizagenda
gukorana n'ijoro akaremba agiye mu mwuka agashaka gucana itara bikanga nkabyumva nkatuka njye nkafata amazi nkamusukaho mu buriri akazanzamuka ati kandi ati yambwiye ko azangurira ngo yambwiye ko azangurira niba ariyo gato sinzi ikintu yambwiye ubwo umwana ageze akomeza yambwira ngo ashaka gutangwa kumbiye mu mwana uba kumbuza umwana na nyina ndamwohereza nyine aratava shaka ngo dirukana kuvugana nyine mu minsi ye ya nyuma ariko umwana yamugeragaho ari kumva afite nyine morali kwa kundi ariko njye kuko n'abana bagahinga ukuntu yari ameze na morali ye numvaga nta cyizere mfite ariko agiye ari umuntu wari ufite icyizere nta kwiheba nta kiyari akumiye n'abantu babakajya bakaryama gusa nta kindi namwifuriza ni uko ridashira twese niyo nzira nta muntu uzarama kuri iyi si tugomba natwe gutegura ejo hacu ntabwo tuzi uko bizagenda twese turi abagenzi kandi mwakoze mwese kuza gutabara umuvandimwe murakoze. Tukema tugahamiriza ko ari wowe wenyine ufite ububasha mu isi no mu ijuru. Twihanganishije abo muri uyu muryango bahe gukomera umutima imbaraga zawe no gukora kwa bibane natwe muri iyi gahunda dutangiye kurinda tuyishoje mu izina rya Yesu. Amen. Katuririmbe umuririmbyi wa 396 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Ihe ntabizera bazajya kuba uri isi ntaho tuzacikira ahantu twari Ishuru ni hiwa mwa nisira.
twageze hano kuri uyu munsi twihanganishije umuryango wabuze umuvandimwe turamubuze ariko tuzongera tumubone ubundi bitwigisha ko twabashyitsi n'abimukira ubuzima bwose ducamo isi tuzayivamo umuntu agira ibirori bitatu ku isi umunsi wo kuvuka ni umunsi aba ari umunsi w'ikirori wo kugera ku isi ariko hari n'umuhanga wavuze iyo umwana ari kuvuka amarira ya mbere arira akigera hasi burya wavuze ngo ngeze munsi y'umuruho isugera ukivuka ukagutangiza ishinge rinini mu cyaro bakakuvugutira ibyatsi bandi bakabaca idasako bakabavura uruhima n'ibindi tutavuze agakurira mu muruho hakabona imoso gushingirwa iyo ugiye gushinga urugo ibindi ikirori cya gatatu dukoreye Shantari cyo gupfa yatashe yavuye mu mubiri ariko ni umubiri wagiye ariko rohera ahandi hantu bibikwereka ko ubuzima bwa buri muntu ukwiriye kubaho wubaha Imana niyo ifite urufunguzo rw'ibintu byose uko waba ukomeye kose iyo Imana ikwambuye umwuka iyo umwuka ukuvuyemo niyo waba uri igihangange ubuhangange burangirira uwo munsi izina bakwitaga rigahinduka hakazamo ko nyine wapfuye n'inzo twese tuzaca mu rupfu ariko ibyiringiro by'abizera tuzabona Yesu kumusumuza reka dukomere Imana amashyo yo kubyara yakome ntacyo bitwaye turi mu mubabaro ariko nta kundi dukwiriye gushimira Imana yatashe turababaye kandi twese aha yaciye tuzahaca nandiri kuvuga nzapfa bimusi baratwigisha abandi iyo bahagaze kuri uru ruhimbi tuzapfa iyo twaba turi mu kindi gihugu tubabwiza ukuri ko tuzapfa dukwiriye kubaha Imana ku manywa na nijoro rero umuntu wese waje guherekeza kuri Shantari bikubere inyigisho ko ukwiriye kuzirikana kubaha Imana ifite umwuka Imana nimbe n'igihe uzamara ikakurinda uvutse ariko nimba n'igihe izagucurira ugomba kuyubaha igihe uzabira n'igifite n'ifite urufunguzo rwayo ibi rero yakoze uyu yamuhutse imiruho n'imihati ahasigaye ni tuba tugomba kwitunganya natwe igihe cyacu nikigera tuzadahe neza dufite ubuhamya bwiza twaciye abakozi b'Imana baba bari hagati muri twebwe abarindirizi bacu bahageze bahaguruke bazamura ibiganza gutya bisanzwe abahari imana ibahe umugisha niba hari n'abandi bakozi b'imana dore twakiriye Bishop Gerard imana ibahe umugisha z'umwihariko twakiriye Apotre uyobora umusozi w'ibyiringiro hano duhagaze ndetse no mu Rwanda reka haguruka basuhuze iyo niwe Apotre uyobora itorero umusozi w'ibyiringiro yitwa Apotre Mukabadegiririya ni nawe ugiye kudukomereza umuhango w'ijambo ry'Imana ujyanye n'uyu munsi agira rero ngo mwacire kugira ngo batugezeho ijambo rijyanye n'uyu munsi wo guherekeza mushiki wacu Shantari karibu Apotre Shantari mfashe mbiri imbaraga z'ubuzima mu izina rya Yesu Kristo ntatanyije imigambi y'umubiri mu izina rya Yesu Kristo mbaraga y'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera nibize bibaha ahantu maze natwe utwomorera imitima n'inguma uzana ibipfuko bingana n'ibisebe dufite mu mitima ukura umujyanama n'umuyobozi mu izina rya Yesu umurizi uyu muryango niwe ufite umuti womora umurizi abana umurizi ababyeyi be umurizi inshuti umurizi
cyangwa kigapfuka maze buri wese agakomera imbere yawe urakoze mana wacu tuvuyemo ariko ukomeza imitima yacu maze ubugingo bugukore kandi buhorane iteka ryose imana y'amasezerano mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen ndabashimiye ubwugereza kandi mu ikaze amazina bayababwiye ndavotire yitwa Liliane turashimira imana muri byose turashimira imana kuganya kubyara Chantal ko imana yamusaruye uko yabishatse ariko reka dusome ijambo ry'imana ijambo ry'imana turayisanga mu gitabo cy'abatesalonike ba mbere bice byaho n'ibice bine umurongo waho n'umurongo wa 13 niba hari abafite bibiliya muri telefone bakinjiramo bakagerayo cyangwa n'abazifite bisanzwe tugasomera ijambo ry'imana tugasohereza no kuri indi mu byahishuwe ubundi tugakomeza indi mihango yo guherekeza mwene data umwana wacu umuvandimwe Yesu wamugisha haravuze ngo ariko bene data ntidushaka ko mutamenya ibyo basinziriye mutababara nk'abandi badafite ibyiringiro ubwo mwemeye ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka aba ariko twizera yuko Imana izazana na Yesu abasi izasurana na Yesu abasinzi izazana na Yesu hamwe n'abasinziriye muri we ikindi cyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuzuka k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye uko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanga y'imana nuko abapfiriye muri kristo nibo bazabanza kuzuka maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamurwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose nuko mumaranishe imibabaro kubwira aya magambo twese tuvuge nk'amena reka tubanze tuzakora amaboko tuvuge icyubahiro n'icy'imana imana ibahereze umugisha aya ni amagambo y'umugaragu w'imana Pawulo yandikiye abatesalonike mana ishimwe mujye mwihangana mu mwenda amena ndashaka kuko kuba kugira ngo imitima yanyu yivure mu gake ntabwo ari burundu ariko araza amakantu si byo arata mana ishimwe abatesalonike iyo bapfusha umuntu bari namantaga bikabiduru byaka bikunze bagashaka aho bedika wa muntu bagashe nubwo yaba yishwe n'imodoka hari yamugonze bagashaka ahantu begeka babeshye aho urupfu rw'uwo muntu rwavuye niko imiryango yake niko imiryango abatesalonike niko bari bateye Yesu ahabwa icyubahiro noneho abatesalonike iyo umuntu wabo yapfaga bajyaga kumushyingura isazi zigeze mu hepfiriya nk'uko isoko rya kimisaga byarabaye bibi cyane Pawulo Imana iramuhagurutsa imutuma ku Banyatesalonike iragenda iramubwira ngo ndashaka kugenda gukura aya mategeko mu Banyatesalonike iramubwira ngo Abanyatesalonike ndabakunda pe ndababishimira ariko iyo babuze umuntu tugirana ibibazo baba barumva abantu badafite ibyiringiro genda ubabwirire ko Yesu naza abantu bapfuye bazatanga bazaba bakiriho kumubona tuvuge nga amena bazazuka nibamara kuzuka nibarangiza bagende basanganire Kristo mu kirere bahinduranwe nabo nawe nibarangiza abiyereke bahinduranwe nawe bamaze kumubona nibwo abantu bazaba bagihumeka bazongera kugira gute kumubona mbere y'abantu bapfuye mbazaniye andi makuru ukamenda nyafuki nkusaniye ayandi makuru ntabwo Chantal wacu yapfuye arasinziriye sinje kujya impaka nawe n'umutima wawe kandi hari ikintu cyatumye
anemere ukagenyiza makanya kamwe ugasuzura abarwayi babuze kandi harimo abantu muri hano munaje kubera ko umwuka wamaze kugera mutarigize ngo namugemurije nimuvuge ko hari tubabaye harimo abantu mwabuze indabo mugura ibintu byose umuntu akabana be basongera kubabona muti pasiteri yatucuriye ntabwo nabikora ni umuntu w'imana ahubwo nakwibutsa garanti si byo mvuze nabi Dukomeze ijambo ry'Imana ritetsotse. Tugenda mu gitabo cy'Ibyahishuwe. Ibice 14, umurongo wa 12. Munyemerere nsome. Haravuga ngo aho niho kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera kwa Yesu. Numvishwe ivugira mu ijuru rimbwira riti andika ibi nibyo kwandika ntabwo ibyo kubika gusa andika uhereye ryari uhereye none hahirwa bapfa bapfira mu mwanya wacu umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye amen twumvise ijambo ritubwira ko gupfa harimo ibintu bibiri icyambere kuba ari mu mwami wacu Yesu Kristo ngo harimo guhirwa kuko avuga ngo hahirwa bapfa bapfira mu mwami ngo umwuka arabihamya ngo aravuga ngo ye kugira ngo harimo undi murimo witwa kuruhuka ntabwo Shantara azongera kubabara ngo ntiyariye ntabwo Shantara azongera kubabara ngo minerivare ngo kwideplasa n'ibindi bibazo bindi ahubwo ngo harimo kuruhuka mu gupfa ngo baruhuke imirimo baruhuke n'ibintu by'imihati sinzi imihati yahuye nayo kuko ntabwo twari hamwe ariko ibyo ngibyo byose ni isi ntabwo ibibuze noneho ngo hahirwa bapfa bapfira mu mwanya wacu kugira ngo baruhuke imirimo n'imihati ngo umwuka arabihamya ngo ye ngo kuko imirimo yabo igiye igize gute ibaherekeje ndashaka kuvuga ku mirimo yawe iya Shantari ubu nta kibasha gukora no kuvuga iyo yakoze niyo yamuherekeje ndashaka kuvuga ngo niba twavuze ngo muri gahunda zawe ujye upangamo na gahunda z'urupfu uyu munsi bya Shantari birarangiye ejo ni wowe ibwira umutima ngo ejo ni iki none se imirimo yaguherekeza ejo ni iyihe ndagira ngo nyuma yo gutaha kuva mu mubiri kwa Shantari njya kubyara utangirane n'Imana urugendo rw'imirimo no kuyikorera ubonere umwana umwanya umva ugarutse ku muryango wa Shantari njya kubyara ndababwiye ngo nimwihangane nimukomere mitima yanjye humure Shantari niba yakoreye Imana kuko afite imirimo kandi izina rye ni mu gitabo cy'ubugingo tuzongera duhure ariko nubwo yaba atarimo hari aho tuzahurira cyangwa hari aho tuzamubonere noneho ndavugana n'umutima wawe hari ikintu wahinduraho Shantari ni hano kugira ngo akubwirize uyu munsi hindura imirimo kora akazi kawe ariko ugira imirimo izakuherekeze muzajyana muri iriya sanduku muzajyana muri iriya metero ebyiri muzabana kata kugeza Yesu agarutse umva abana n'abantu neza amahoro witaye inzangano urusha ibintu mu mutima wawe urusha witigana n'ibintu biremereze muri wowe iyo umuntu apfuye ntabwo agaruka gutyo umva nkubwire imirimo ngo izagegize gute iduherekeje ngiye gusenga hariho kuvuka undi muhango hakabaho gupfa ese umunsi wawe uhagaze uti tujye gusengera ibintu bitatu icya mbere tujye gusengera abana ba Shantari n'umuryango we icya kabiri tujye gusengera inshuti za Shantari icya gatatu tujye gusenga Imana duhe imbaraga zo gukora imirimo no kugwiza imirimo si byo rata Imana ibahe umugisha haguruka dusenge Imana y'amahanga Imana ishobora byose Imana y'ubuntu Imana ikirango ngombwa yumvise inkuru ukomeze umutima we mu izina rya Yesu kandi turakwisabiye duteze ibiganza imbere yawe duhe kugwiza imirimo duhe kugukorera by'ukuri mu izina rya Yesu maze ugusanga bwa Kristo uzatwishyire ikwiriye kandi ibigendere yawe urakarama kubikoze ugize neza ko gusoza ibyo mu izina rya Yesu amen ijambo ry'Imana tugishoje iyo twabwirizaga ndagira ngo nakire umuntu uhagarariye iyi gahunda turimo anyaruke aganirize bariya bagabo bicaye hariya abaganirize noneho kugira ngo aze kubona gufata iyi mikoro nari mfite tuze gukomeza
byiza rero uko yarabivuze kwatabaye nyakubyara Chantal ariko hari umuryango avukamo muri kano kanya nagira ngo mpamagare Kabuti Innocent uhagarariye umuryango atambuke aze atubwire amateka ya Chantal ndetse anashimire abatabaye umuryango muri rusange murakoze Iteka kumurusha kuba duhagaze hano ni ikintu kiba gikomeye cyane ikintu kigendanye n'urupfu rutajya gupfa kumenyerwa ariko icyo wamasaba ni ukwihangana hano rero tugiye kujya ku mateka ya nyakwigendera nyakwigendera wenda nabanza kumuvugaho uko njyewe imibanire yanjye yanjye nawe atwe bo mu ntara tumubonaho igihe gitoya rerukana ubwo mu mwaka ushize n'amezi aya mezi akunze kutatumerera neza umwaka ushize nabwo mu kwezi kwa cyenda kwa munani itariki ngira ngo 20 zingahe hapfuye nyirakuru muri mwe harimo arupa harimo umwe waje kudufata mu mugongo akihava mama wanjye ari nawe n'ubundi nanone urenze n'inka nyirakuru haciye iminsi 11 nyakubyara yaragarutse tubana mu bihe bikomeye mu gihe gikomeye cyane adufata umugongo aradufasha cyane icyo gihe habaye noneho agashya byari muri korona umukecuru wanjye yarose ko yishwe na korona noneho birangije umukobwa wamuherekeje ku itariki 10 z'ukwakira umukobwa wamuherekeje ari mushiki wanjye wankurikiraga amaze kumushyingura atashywe nawe ahita apfa biba ni ibintu bikomeye iyo dusa nkaho tutazi uburwayi bw'uwo mukobwa harimo benshi bavuga bari kuvuga byinshi ariko yari yarwara stroke noneho bari baramuje kwa yagira ikimurakaza ubwo rero ndakubyara nicyo ngira ngo mbanze gushimira mushimi yadufashijemo aritanga ntige akazajya agaruka agaruka aradufasha none ikindi namuvuga nyakubyara muri ibi bintu by'uburwayi bwe twabashije kuvugana cyane nabwo twagerageje n'imishyikirano cyane hari utubazo yagiye agira abasha kuba ari njye abwije hari ikibazo byabaga ngombwa ko tumukemurira kigaragaza ko cyabuze uburyo yagikemura ahubwo wenda nakwirwa kivugira hano arangije ndabyibuka nagiye mu murima yambwiye ndi njyenyine arambwira ati nka data ndeba data amagambo yanyibye abivuga ari nagira ngo mfasha areba uburyo ukemura iki kibazo ariko uburyo imana yamenya gahunda ndagenda mbitekereza madamu wanjye uko bimeze nawe ahita abyumva cya kibazo imana yadufashe gihita tukimukemurira muri uwo mwaka ariko nicyo kintu cyahise kimuzanye na nyakubyara arankunda buri gihe yabaga ampamagara birangije nibwo mu bihe bishize yambwiye ati ubwo rero nimfa uzaza uje guha ati nimfa ntuzagera ariko amufiye nange mbigira umuhigo mu gihe gishize byamuhaciye n'ibyumweru na bibiri ndaza gusanga aho yari ari turaganira n'amagambo naramubonye ku mubiri amagambo ndayabwira uko namutekerezaga muzi siko namubonye ni kuvuga biranga ndakomeza nkamureba nkamufata nkamukoraho tukaganira ageze aho arambwira aho yari aryamye ati mbe irangisha tureka njye kuryama ku buriri nuko aragenda bamutwarayo arangije arambwira ati vayo hano tube turyama agenda njya aho yicaye ariko ukabona arimo arahondobera cyane nuko turicara uko kwaza ukuntu yaryamaga uko njye namubonye muri icyo gihe gito agasa nk'uhondobera agasa nk'ujya kure noneho nashatse no kubwira mama we ariko umurimo myiteguro nyabakire
njeza mu kumbana n'abantu kumujya bari basanzwe fitiye muri madabacije igenda byihorera tangije agira namu komeza kufataho turaganira noneho hari ikintu yabaye asa nk'ushaka kumbwira nuko tutajya agaci ageza harambi atari ko ndagushaka hano wowe na mama na shaka ahamagara ati shaka akabahamagara ariko ukabona nanone abantu bari turasa nk'abibereye mu byacu tutabyitaye ati ati nshaka kubabwira ariko ntitwaga agaciro cyane ariko noneho arambwira ati none noneho urara rero kubera ko hari abantu bafite imodoka ejo nzajyana nabo ntabwo turara ati se ko nagira ngo urare tuganire ndi rero ujya nzaza tuganire nateguye neza ubwo uko namubonaga maze igihe nshya abantu cyane nabona numva mbaye nk'umucakabo ariko nyine umuntu yageze ngo baguca intege numva ko bafite murazi ariko njyewe ngenda nsa nkaho namucakaga kuko narabonaga narabibonaga nkabona gahunda wareba ukuntu uko yanganaga wareba n'ubwo yari agezemo ukabona nta mahirwe menshi yo kuba yabaho ariko ubwo igihe cyari iki ubwo rero mvuye nongeye kugaruka ngo tuganire yongera kanyiza ariko uko niba nabubwira ati se umwenda wawe noneho se uvuyemo ntitumva nkuhotse ndangira naboshye ngo umwenda wawe nuko umvuyemo ati nta kibazo ntabwo umwenda wawe nzayagenda reka niyo kurondora reka tuvuge ariko na kwiga bikira kuko umwirondoro we amazina ye rero ni nyakubyara Chantal yavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu avukira mu kagari ka Gakoni mu murenge wa Kiramuruzi umucyahoze cyitwa Murambi ubu ni Gatsibo ise yitwa Munyaneza Eric nyina ni Mukamurenzi Seraphine noneho akaba asize abana babiri harimo uwitwa Shafi uwitwa Shafi Manzi niwe muhungu mukuru umutoya yitwa Teta Sharifa ntabwo bana rero urumva ko ni urupfu ruteye agahinda kubera aba bana asize bakiri bato akaba rero atabarutse ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu aho yari atuye rero yari atuye hano hakurya ni mu Gitega Nyarugenge Kinyange niho yari atuye ubwo rero akaba asize uburwayi ubu burwayi rero wenda bamurwaje barashaka badufashe barabitubwiraho ndumva n'ibindi bagiye babibabwira ubu rero ni umwirondoro abageze aza imana kubeza kubafasha ariko kwakira urupfu rw'umuvandimwe nawe ntabwo ari ajumva reka uyu mwanya rero tuwuharire undi mubyeyi wabaye hafi ya Chantal ni nyirasenge abandi niba ari hafi natambuke Amani Yvette. Amati Mira Sengesh.
muri masenge ariko ngiye mbona utari kuko ba masenge bakunze kubara abakecuru kuba uri mutoya ngiye mbona rero gusaje niba hantu kuri masenge mba naje kuhava ndagenda Chantal kongera kubona na rero wa mubyeyi nanjye ndi umubyeyi tukajya tuvugana ariko bitari cyane inyuma aza kumbwira ngo yararwaye namusubira mu rugo sakata yari amaze gusa nkaho ataramera nabi nasanzwe afite icyizere cy'uko azakira ngo agahuga ati mfite ikibazo mu maguru niyo asigaye ati ariko nzagenda nzagenda nzagusura ati nzavugeraho mu rugo nubwo ntahazi ariko ngiye kumubyitigaye by'uko nzagusura nkamamenya ateye amaguru mfite icyizere ko azakira niyo yonyine agoye nyuma rero nongeye kubahamagara ari mu bitaro ari ya Nyarugenge mubonye mbona umuntu nabonye ubushize siko nongeye kubona kumbi yabonye kwihangana mbere avuga ndi umugabo wari mubi ukuntu afite ibiro by'umwami arambwira ati se ntazwi nurarira ati njye nzakira nko muri ariko ati nzabyuka hano ati ndabizi satani nzayegesha nzababyuka ubwo naratashye ngera mu rugo nyuma rongera mpamagara papa nziza ari zigeze Maître comment il est était à outsoule. Mwana araje. Ba mwana zupente mureba nuka ntoya. Reba kabana banje. Akaba tisha kuno mwate simwigize ibitese. Atari ko muzi imbere kuno bazaba bameze. Utsi na ko muzi jo kuno bimeze. Simukatete ngo mukabye. Umora ira umoga tuki cyo mubonye mujye mufata icyemu mera ntagomba muzi ko bizagenda nyuma amaze icyumwe rukirenga akomeza ambwira ati nkumbuye kutaracaka mama arabikuhanye ati mama uzi ko ariko yigeze kurwara nijoro akaremba agiye guhera umwuka agashaka gucana itara bikanga nkabyumva nkabyuka ngiye nkafata amazi nkamusukaho mu buriri akazanzamuka ati kadati yambwiye ko azamurira ngo yambwiye ko azamurira niba ari yoga ati sinzi ikintu yambwiye ubwo umwana ageze akomeza yambwira ngo ashaka gutangwa kumbiye mama uza kumbuza umwana na nyina ndamwohereza nyine arataha Chantal ngo birukana kuvugana nyine mu minsi ya nyuma ariko umwana yamugeragaho ariko mba afite nyine morali kwa kundi ariko njye uko nabona ngo n'ukuntu yari ameze na morali ye numvaga nta cyizere mfite ariko agiye ari umuntu wari ufite icyizere nta kwiheba nta kera kumwe n'abana bakajya bakaryama gusa nta kindi namwifuriza ni uko ko ridashira twese niyo nzira nta muntu uzarama kuri iyi si tugomba natwe gutegura ejo hacu ntabwo tuzi ko bizagenda twese turabagenza kandi mwakoze mwese kuza gutabara umuvandimwe murakoze bye ibyishimo bye ibyinshi n'ibyo wabimenyaga mbere yuko abandi babimenyaga n'inge ndabimenyaga bwa mbere yani busengeze mu kibazo cy'uburwayi bwe Chantal yabanje gufatwa abura amacanga akamwira ngo afite inyota nyinshi biza gukurikiraho aburijwe kuvuga bikamunanira biza gukurikiraho agira ubushyuhe bwinshi biza gukurikiraho afatwa amaguru nkamubwira pampe wazi tukajya kwa muganga akambwira ati pe indiga ntabwo twajya kwa muganga kubera ko twebwe tumeze nk'ibimasa by'amafurashi tuzi guhiga ntabwo twajya kwa muganga ndakomeye numva nkomeye ejo nzaba nakize ya ugeze aho arampamagara mfata umushuti wanjye wundi tujya kumureba ndamubwira ariko wambabariye kuwa mbere tukajya kwa muganga ambwira ati wapi nta na gahunda afite ati wamenyeye gushaka amafaranga agiye gushaka amafaranga
n'inkenera cyo kunywa nza kudunyereza amafaranga ubwo haca umunsi wa mbere wa kabiri araremba yagize amahirwe yagira abaturanyi beza kuko mu bigaragara nta wundi muryango wa Chantal nigeze mbona cyane yari afite abaturanyi n'inshuti ubwo umunsi yarembye abaturanyi be baramufashe bamujyana kwa muganga ku gaklinike kari hano haruguru bamugejejeyo muganga aramwakira amaze kumwakira biba ngombwa ko Chantal afata telefoni aramuhamagara ngo ati yewe natsinzwe noneho nagiye kwa muganga mperereye kuri kirinike hano haruguru ndavuga ok sawa nange reka nsoza akazi ndaje ngira ngo ni ibintu nyine biraho nkuko bisanzwe hamaze umwanya wa minota 30 numva aramuhamagaye ati kuri kirinike n'ubukije banyimuriye ku bitaro Nyabigenge ubwo nyine yajyanye n'abo bavandimwe baturanye turahagera tuhageze bamukorera ibizamini byose bibaho natunguwe nuko muganga yahamagaye arambwira ati mu by'ukuri mubaze ko ari wowe nyakubyara ari kuvuga ngo mube hafi mupfane iki ndamubwira ntacyo dupfana gusa ni inshuti ubyumve ko ndi inshuti ni nayo mpamvu ndi hano muganga ahetse imitima arangije arambwira ati umuntu wawe nta ndwara n'imwe afite usibye ko nta n'amaraso n'igitonyanga afite mu mubiri we arambwira ati uri tayari uri umuryango we uramusinyira bamutera amaraso ndamubwira yamuga ati tayari ubwo ndamusinyira mfatikanyije n'abandi bamuzanye kwa muganga ndashimira Germaine umubyeyi twa Germaine uri hano yaratwitse inda igera mu menyo gusa ikibabaje ni uko nawe kubera kwiruka kubera guhangayika tuhagakiye Chantal nawe yagize kugira ikibazo aburira mu mwana yandi yaratwitse ivamo hashize iminsi itatu baratubwira mu burwayi wanyu ntacyo tumuvura hano kuko ntacyo turi kubona arwaye mumufate mumusubize mu rugo ubwo hari murumuna we Kazungu wari umurwaje tubwira Kazungu tegura mu rugo tugiye kumucyura gusa hari ikintu cyambabaje Chantal yagiraga inshuti nyinshi yari afite aniveriseri agatumira yari afite amafaranga akagurira abantu bakishima ariko ndabyibuka ntabwo nari muriho ntafite ubushobozi bwo kwinyagambura nahamaga umuntu w'inshuti ye wishoboye ndabwira ati nakina ari kurya niyagurira potaje nange ishaka ngo nta mwanya mfite uwo muntu imaze kubabarira kuko yari ababaje ndamubasaba imana imbabazi kisha nyuma yaho Chantal yakomeje kubaho aroroherwa akajya gusanga no mu kazi akansura nakundaga akabenzi nkamutumiriza akabenzi akarya ubundi nkamutegera moto rimwe na rimwe namufungaga hamwe n'umumotari karambwira ngo aratsikira agataha ariko nkamubaza ese kudakora ko bimeze gute ubaye gute ati wa ati njyewe mfite inshuti zanjye ati mfite inshuti yanjye kibonke twakoranaga ati ntabwo nshobora kumurara ati mfite inshuti Jumapili ati hari ikibazo mfite ati wenda nabuze ipampi yanjye ndimbati icyo gihe ndimbati yarafunze ndimbati ndamushimira kibonke ndamushimira Jumapili ndabashimira mwarakoze hari uhantu yajyaga njyana gusenga kenshi kuko hari ukuntu twajyaga twibeta mpamvu ngo tujye mu masengesho tujye kureba imana tuyigire kuko natwebwe nta miryango tugira tukaza hano urusengero tukaruzenguruka tukabyina umunezero wadusaga tukitahira ndangije mbwira mama niho ndi kuno hari akuntu yajyaga akunda kunezererwa ngo ibyo tujyeyo igisigaye tubaze imana icyo gukora turaza hano turasenga tugira ibihe byiza ikintu cyambabaje navuye aho namenye amakuru ya Chantal ko ari upfe cyangwa arabaho turataha ngira ngo wenda dukomeze dusenge ntabwo ari kubasha kuvuga reka tumwaturire ibyahabye umwizerere nanjye mwizerere imana iramubwira ibi nuko muraca haca n'umunsi umwe
deni kwa gatandatu impahabuye yavuga imvura imaze kugwa gatatu nari maze kwitunganya ngiye ku kazi bamara mpamagara ati se mushuti wawe ko ari guhigima ko ari kurira ko ntaki nari kuvuga basi kwa ari wamuvuga ukareba ikibazo afite nari maze iminsi mfite agashyira k'amafaranga kumva nshaka kujya ku kazi cyane kurenza uko naza kuriya shantaje ugeze aho ndwara n'umutima ndakaraba mfata ishakoshi kigera mu nzira arambwira ko mpapure ngo hari ibintu ndi kubona ntazi ngo njyana na mushuti wari washobora ndabwira mpawe yabwiye ireke ntabwo ibyo ushaka nshaka ku byumve nuko ntega moto ndihuta mpageze ndinjira njya mu cyumba njya kuri bya bigambo byanjye ndavuga ni mwana nyumeze ute se nshobora kwitse kutapfuka ndakomeza kutapfuka njye kureba nsanga umuntu yibyekera ndavuga umwana uri kumbesha utabwira ibingibi ko wapfuye utabimbwira ndasobanurira ibingibi kubona mama arambwira ati nanjye gukuje ndimo kubibona buri cyo mbona ariko nari nzi abo yakoranye nabo nari nzi inshuti ze gusa umuntu waje mu mutwe ni siperansi yawe uriya ntarengore niwe nagiye muri telefoni yanjye ndareba furava ndamubwira sipe tuzi n'ikindi ashobora kuba byarangiye ariko simbizi ntabwo ndi kubihamya nuko ubwo arambwira ati oke ikawume noneho ndaje mboherereza ikibonke azabarebe ambwiye ko njye kohereza umuntu w'umugabo numva ngize morali ndi kawuma ndabwije kongera nsubirayo maze kumva wacitsaga abaye ubutare biranshaka nibwo mpise mfata telefone mpamagara ndahiro valensi papi ndabwira papi niya papi yanjye mwana ntikabisa gishobora kuba birangiye ubwo twitanaga amapapa abantu bari babizi papa arambwira ati gitifu banyita gitifu hano umuntu ya gitifu ibintu uri kuvuga ni ukundi ndabwira yesi ni ntabwo ari kuvuga nanyeganyega ati oke ati niba ari uko bimeze noneho reka ngufashe inkuru y'igitangaza nuko sinzi ibyo mama yagumye nkomeza kugenda mu kugenda ariko mva nasubira inyuma nkajya kureba ko umuntu akiri muziko gusa kibonke yari ahageze mfite icyizere n'umuntu w'umugabo ndamutambutsa ndagenda mwikurura akenda kumva ikibonke nawe ni akabaraga ntabwo yishobora ni umunyabwoba arambwira ngo ntabwo ndeba ubwo ndagenda mu ntebe ducaho ya nakira ko shantari yapfuye gusa mwawe nabayeho nk'imfubyi muri uyu mujyi umuvandimwe atari mfite ni shantari nabayeho mbabaye umuntu wakozaga ni shantari mbuze inshuti mbuze buri kimwe kandi imana izamfashe hafi abana be kuko ntiyigeze atererana inshingano zange dukorage nzarira abana urakoze arakoze cyane sindi mukuru wacu atubera umuturanyi mwiza nta kintu na kimwe kimushinja mama teta nararwaye arandwaza kandi nawe atameze neza ndarwara mera nabi tujye nari mfite inda nkuru biranga ndifuza biranga arambwira ariko aho nzajya mbere imbaraga nzajya nze guherekeza kwa muganga kumbwe tuzajya uherekeza nawe utameze neza arambwira ati ngo nzajya nza tujyane nta kibazo yaje rero kurwara tumujyana hano cosmos kuri dodoge tugezeyo bamutera serumu ebyiri ahita abwira muganga ati ndashaka gutaha nari ndi kumwe n'umugabo wanjye noneho ndi kumwe n'undi guturanya itashi ashira arambwira ati uno muntu nitumugeza mu rugo ashobora kuhapfira ahubwo reka turebe ukuntu twakora ikintu gisa nk'aho ari cyo kumugambanira tumugeze kwa muganga
ugawagire samukati rero ati nabo cyakujya mu rugo kakanya n'umuje kureba no kuryanyuma turazamuka tuparika ku bitaro ku marembo noneho mu batitaro tubaza ati kumbona mu nzanye hano tuje gukora iki turavuga ati mu tuje kureba ariko hano ariko naye ndi nimero z'umuganga waho namubwiye ngezeyo ntabwo byatugoye yaradufashije nyine yisanga mbwishanze gutyo andebye aragira arambwira ati mama kari ibintu nkoreye ibiki ndabwira se ndagucyura udakize ko ndaba nkoze iki arambwira ati cyakoza nta mutu muntu nshaka uzi undarimo ndamubwira ati nshaka ndagikora nyine muganga yarapimye nk'uko sindi yabivuze nta ndwara habe na mba muganga yigeze abona usibye kugira amaraso make muganga rero aratubwira ati rero mureke mumusinyire tumutere ayo maraso turebe ko hari icyagenda ndamubwira ok nta kibazo noneho icyo gihe twari turi kumwe na papa wa teta aravuga ati reka mumusinyire nta kibazo arabikora nahavuye nka saa saba z'ijoro bamaze kumutera amashashi atatu ndavuga noneho ko asinziriye nanjye reka njye kuryama ndananiwe noneho bukeye arampamagara arambwira ati ndashaka ko uza kungemurira ati kandi unzanire akabenzi ndamubwiye ndakagura ndamushyira ngezeyo arambwira ati nagukinishaga reka ndamubwiye se ntabwo wagashakaga ati ndagakundiye ariko ntabwo gashoboye ubungubu yakoze mu kabiri nca araruka araruka arambwira ati byigizeyo arambwira ati ngangurira amazi ndayagura nayaranywa araruka araruka cyane tuvuga sima nanjye noneho umuziki umuganga ariko yambwiye ati rero mureke gukomeza kumuha ibi bintu ahubwo mumushakire akantu kaba ari ak'isukari mumurira ji arasomaho gake mbona arasinziriye ariko arambwira ati banze uyifungure ndabifungura aranywa arangije nyine mbona arasinziriye ndavuga imana ishimwe ubwo yaje rero gutaha aza mu rugo turakomeza turamurwaza mu by'ukuri mama tita yarwaranye imbaraga mama tita yari umubyeyi ukomeye cyane ntabwo uri kumuvuga twebwe twihebaga akatubwira tumva ariko biti ndi bukire njye n'umumama duturanye bita mama ye twabyukiraga iwe tuye nkwaza se bimeze biti ati ndaho ariko ndashaka utubuto rero uko umuntu ashojwe agakora uko ni ukuri uyu mubyeyi imana imuhe iruhuko ridashira imana imworohereze imana yo mu ijuru ni ukuri yumve gusaba no gusenga kwacu ikindi yahoraga ahangayikiye teta cyane ni ukuri mu mbaraga zacu nkeya ubashije gukora icyo akora ejo bundi ni amashuri y'abana barasubira kwiga ni ukuri tugerageze niyo yaba ari ikayi imwe ikaramu imwe cyangwa se mugani umwana arishyura ku ishuri ariko mumbabarire kuvuga gutya ntabwo dushaka abantu baza kwifotoreza kuri mama teta twaramurwaje abantu benshi badahari ariko ubu turimo kubabona tutazi ahantu bavuye jumapira arabizi twaramuhamagaraga nijoro akavuga ati ubundi igenje ni mwiyeranje twaradukatakatanye mu mihanda ni ukuri abafite umutima ufasha ufashe abana banyakwigendera usibye n'abo bana na mama warahari n'abavandimwe icyo navugaga kwa gushimira mama tita yatubereye umubyeyi mu gipangu mbese mugani tubuze ipampe yacu mama tita yari umuntu ukorana morale cyane utabona nyine yuko ababaye yashakaga nyine kwereka ko ababaye akabura uko abivuga ati nshimira munsi y'ikirenge harandya ugashima ariko byagera kukubwira ati burekeye ati sinshaka kurira mu maso y'abana nuko cyangwa se tukamujyana tukamwicaza aho twitaga kwirigara tukicara tukota akazuba hashira akarenga izuba riri kumbabura tugasubira mu nzu ariko mama tita agiye